guhatangira gushyirwa mu bikorwa mu guhagarika ibikorwa bimwe na bimwe mu rwego rwo kwirinda n'ikwirakwizwa ry'icyorezo cya COVID-19 iterwa na coronavirus. Bimwe mu byahagaze harimo n'ingendo. Aba ni abacuruzi b'imbuto bakora mu isoko rya Buringa riherereye mu murenge wa Bushishiro ho mu karere ka Muhanga, aho bavuga ko ubucuruzi bwabo bw'imbuto bwari bushingiye ku mamodoka by'umwihariko amakwasiteri yabazaniraga abaguzi benshi. Kuri ubu bakaba bavuga ko bibyabateye igihombo kuko nta modoka zikigendanga mbere, bikaba byarabateye igihombo gikabije. Kamara nyine yaguraga nk'2000 ubu birimo kugura 1000. Matunda yaguraga 500 tukigurisha 700, akadobo gapima ibiro 3 tukagurisha 700 kandi yaraguraga 500. Kubirangura nyine ibintu byarakatutse, umuturage nyine araza na wamuha nk'amafaranga 700 kuri kamara akagenda nawe yijujuta, kubera nyine aba yasanzwe abona amafaranga menshi wayamuha akayanga. Abatuguriraga n'imodoka za kwasiteri n'abandi bagenzi bari gutambuka, ariko ubu ngubu ntabwo bakiza nyine, birashya bikavunguka ku buryo ushobora kuranguza n'10,000 mu kimwe kimwe ukabura uhombye nk'5,000 cyangwa 6,000. Yavuze nyine byavungutse byabuze ubigura. Kamara irabura rwose yose igashira. Irashira ikivungura ikabura ugashira ukajyana mu rugo abana bakayirya nyine utangiye kubona itangiye guhunguka. N'ibinyomoro birabura ukamena nk'ibinyomoro nk'ibiro 5 muri puberi, kandi ubundi bitaraburaga byagwishwaga bigashira. Amatunda nyine ukuyasohora agenda yuma, uyakuyasohora akagenda yuma, wayamara kuma nayo nyine ukagenda ukayakura mu aji y'abana bakinywera. Komeza bavuga ko mu gicyorezo cya coronavirus cyaba kirangiye, ibintu byose bisubiye mu buryo ko leta yabafasha ikabatera inkunga bakababona igishoro, kuko kuri ubu ngo amafaranga abashizeho. Ikindi kandi bakaba bavuga ko bafite ikibazo cy'uko nta dupfukamunwa bafite kuko duhenze, kamwe ngo kagura amafaranga 1000, aho bifuza ko nibura bakabonera ku biceri 200. Ubyo n'iki narangiye se tuzi ko tuzabura n'ishoro igaruka rwose ku muhanda. Icyo twasaba ni ko wende bibirangiye bazatuguriza. Usata ahamutse nta gikozwe n'ingendo zigamuza zigafungwa, ibi tukabivamo n'undi, kuko n'ubundi amafaranga amaze gushira ko ayo twakoreshaga nayo twakoze mbere, ubu nta mafaranga tukiba tuzajya dukorera mu bihombo, hatagize ikikorwa ubundi twataha nyine tukajya mu rugo tukicara mu nzu, ubundi inzara ikatwica kuko n'ibihingwa biri kugenda byurira cyane kubera abantu benshi nibo babishaka. Ya Kigali barazana moto bakazana imodoka wenda zino z'imizigo bakabigura kuri nko ku 2,000 basi ibijumba, amateke bakayagura kuri 3, imyumbati n'ukirahenda, ubwo no kuvanga umutoje nawe nyine bizagira bishire, ubundi nyine twakwicirwa n'inzara mu rugo kuko n'abatoje ntago bakemera kubitanga kuri makeya nyine, ibintu byiribwa bo nibyo bigezweho, ibiribwa bibyo bigezweho nibyo bari kugura menshi. Abanyakigali iyo baje nyine barabigura bitewe n'uko bari bubone kupakiza imodoka bibahenze, barabigura bakadepa nyine bagashaka dina zikabijyana, ariko nyine ntago twahaza abantu bose, none se ko baza nyine bakabyijyana natwe abatoje nyine twajya kubibabaza bakaduhenda kabati nzabijyana ikabadaha nyine bakaduca natwe biri kandi nayo twakoreye. Nuko tubigerageza nyine dukaraba, ubundi dushyiramo na metero, ubundi tukina no gukora ku mafaranga ariko atadukaraba ako kanya. Gusa niko nta bupfukamunwa twebwe dufite, buri kugura 1000. 1000 se wagikura he kuza ukarangura ukayirwa ubyicaranye wagikura he ku munsi? Ara twabona. Agapfukamunwa se kandi n'akari tubaze n'abantu mu rungo, n'ubwo ubu ngende ndu muryango w'abantu bari. Ubwo amafaranga ndi kumva bavuga nayo se. Twayabona kera kabagabanyije bakagira nka 100 cyangwa 100. Nuko tumva yuko amatemba buzi yawe uri kuvugana n'umuntu yasohotse mu kanisho kuba wamara. Izi mbogamizi z'aba bacuruzi bavuga ko batewe n'icyorezo cya coronavirus mu gihe hatazwi ngo kizarangira ryari, aho isi n'u Rwanda muri rusange bari kukirwanya ngo ubuzima bugaruke muri rusange.
Janvier Semigabo, PTN TV, mu isoko rya Buringa ho mu karere ka Muhanga.